Coach, icyo bavuga ati ntago wagera kuri izo 6 mu byo kuruhindagurika gutya. Mu kuvuga ngo mu jambo rimwe. Championnat kuva nyuma ya genocide irangiye ya edition 27. Yego. Muri edition 27 APR twaye mu 19. Rayon Sports twaye meshe 6 na Traco itambitse muri mwe. Sibyo? So kugira ngo rero tugire mukura itwara igikombe, Tenseri itwara igikombe, tubone Kiyovu itwara igikombe, tubone Musanze, tubone izo kipe kandi mu byukuri zinazo zifite amikoro ariko zitashora ku rwego rw'izizitwara ariko nazo zitiri zirashora. Ikiba gishoboka ni ukugira projet sportif uvuga uti ngiye kuyikurikiza. Ndi Musanze mfite ubwo bushobozi bwo guhembera igihe bwo guhemba umutoza neza abakinnyi neza prime za imishahara yabo ariko byarananiye kugira ikipe kugira ubushobozi Musanze yabufite ariko kugira ikipe byarananiye ikindi nacyo. So harabura iki? Harabura iyo projet sportif yo kuvuga ngo twihaye intego yo kuvuga ngo Musanze FC yo kuvuga ngo Kiyovu yo kuvuga Mukure yo kuvuga ati twihaye imyaka 34 gutwara igikombe tukakorera towards iyo nuze iyo vision twi the project teams sibyo. Ariko nuba uri ikipe ihindura hagati y'abakinnyi 8 n'10 buri sezo ihindura abatoza buri sezo gatindiramo 2-3 hanyuma ukambwira ngo APR ntizagitwara imyaka na nyagatekeyo nyine hanyuma se ngo Rayon Sports nibura ntizapfa kwigwa mu ntege bitewe na wa murindi w'abafana. Iya fan base yayo niyo iri ivuga iti abantu bavuga ati oya reka mu mwaka rero tugitwara bagakora imbaraga bakagira gute. Ni ukuvuga ngo ikipe yonyine ishobora kuza ikazihagama ni ikipe yakorera muri short term project ni ukuvuga nka biriya bya Traco turaje tumenye n'ibifaranga byinshi bishoboka aho ngaho wahangana na APR wahangana na Rayon ariko mu gihe udashoboye kushora nka biriya Traco yakoze kandi ukaba ari ikipe ifite amikoro aringaniye ariko ahari ikiba gishoboka ni ugukorera muri long term project. Yego imyaka 5 ugatwara igikombe ubundi abantu bakorera muri long term project banesha abanyamafaranga. Yego abanyamafaranga si planning ni ikiguzi cy'ako kanya ikiguzi cy'ako kanya bishobora kwanga cyangwa bikemera. You see ariko urumva ni nk'uhashye bafunga ni nk'uhaha bafunga yego aho aha mu bwihute mujabura rimwe na rimwe yagira agasanga uriboga bamwe baducuruzaga inkweto ja biruka na polisi kwitara ntuyirebe neza ugasanga ngo icyatsi n'umuhondo oya ukanga kujya mu duka yafunguye kuva sambiri. So what was the plan yakavuga ati uyu munsi biragenda gutya ejo bigende gutya ejo muri iki akabitegura akabihaha neza abibona neza gashishoza akamenya uko bizarangira cyane rwose statement ya David ndavive ni ukuvuga ngo imbaraga z'umunyamafaranga buri gihe zitekereza muri short term exactly ariko imbaraga zishobora kuzinesha ni zitekereza muri long term ntakiri ni ukuri kabisa kuko ntacyo wageraho wihuta kakwagene guko.